Muraho neza, murakaza neza nanone kuri Flow River. Uyu munsi tugiye kubabwira inkuru ikomeye cyane iboneka muri Bibiliya, inkuru y'umugabo witwa Zakayo. Ni inkuru itwigisha ku rukundo n'imbabazi z'Imana ndetse n'impinduka z'imitima yacu. Igaragaza kandi ko nta muntu n'umwe uri kure cyane ku buryo rwose atagera ku Mana. Hari umugabo witwaga Zakayo wabaga mu mujyi wa Yeriko. Zakayo yari umutware w'abasoresha kandi yari umukire cyane. Yari afite ububasha n'ubutunzi bwinshi, ariko nubwo byari bimeze bityo rwose, abantu benshi ntibamukundaga kuko yari umunyabyaha. Bamubonaga nk'umuntu wiyitaho gusa, utita ku bandi, kubera ko abasoresha muri icyo gihe akenshi bafataga ibirenze ibyo bagombaga gufata, noneho bakigwizaho imitungo mu buryo butari bwiza. Hanyuma rero umunsi umwe haje inkuru muri uwo mujyi wa Yeriko ivuga ko Yesu ari kunyura muri uwo mujyi. Yesu yari amaze kumenyekana cyane kubera ibitangaza yakoraga n'inyigisho ze. Abantu benshi bateranaga bashaka kumubona ndetse no kumwumva. Zakayo rero nawe yumvise iyo nkuru, maze mu mutima we yumva ashaka cyane rwose kubona Yesu. Nubwo yari umukire kandi ukomeye cyane mu kazi ke, ariko hari ikintu yaburaga mu buzima bwe. Yifuzaga kumenya Yesu ndetse no kumwibonera n'amaso ye. Ariko hari ikibazo gikomeye Zakayo yari afite, kubera ko yari mugufi cyane kandi imbaga y'abantu nanone bari benshi cyane. Yagerageje kunyura muri abo bantu, ariko rwose ntibyamushobokera kubona Yesu. Ariko ntiyacitse intege. Yirutse ajya imbere y'aho Yesu yari arimo kunyura, abona igiti cy'umuvumu arakizamuka kugira ngo amubone neza. Ibi byari ibintu bitangaje, kuko umuntu nk'uwo wari ukomeye cyane, ufite icyubahiro, ufite ubutunzi, kuzamuka igiti nk'umwana mutoya, kandi ibyo byose yabitewe n'inyota yo kugira ngo abone Yesu. Yesu rero ahageze, aha arahagarara, yubura amaso areba hejuru, abona Zakayo mu giti. Nubwo abantu bari benshi cyane, ariko Yesu yaramubonye, kuko agishaka kumubona, Yesu yarabibonye ko amushaka. Hanyuma aramuhamagara aramubwira ati: "Zakayo rero manuka vuba, kuko uyu munsi ngomba gucumbika iwawe." Zakayo rero ahita amanuka vuba cyane, yuzuye ibyishimo, ajyana Yesu iwe. Abantu babibonye batangira kwinuba, baravuga bati: "Dore agiye gucumbika kandi ku munyabyaha." Ubwo birumvikana ko bo bamubonaga nk'umunyabyaha, bo bakiyumva nk'aho bagerageza mbese Yesu ari bo yagacumbitse iwabo. Ariko Zakayo niwe wari ufite umutima uca bugufi, nubwo bo bamubonaga nk'umunyabyaha, ariko yari yaciye bugufi kubarusha. Rero ibyo ntibyabujije Zakayo kwakira Yesu. Kuba Yesu yari yemeye kujya iwe byakoze cyane ku mutima we. Yiyumvise mu buryo bushya, yumva akunzwe kandi afite agaciro. Zakayo rero ahita ahaguruka aravuga ati: "Nyagasani, igice cy'ibyo ntunze ndagiha abakene, kandi uwo nasahuye wese ndamuriha kane." Ibi byagaragazaga impinduka ikomeye cyane mu buzima bwe. Ntibyari amagambo gusa, ahubwo byari ibikorwa bigaragaza koko ko umutima we wahindutse. Hanyuma rero Yesu aramubwira ati: "Uyu munsi agakiza kageze muri uru rugo, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu. Kuko Umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye." Iyi nkuru rero itwigisha ibintu byinshi. Itwigisha ko nta muntu uri kure cyane ku buryo Yesu atamugeraho. Kandi koko uko Yesu yaziye abanyabyaha, umwemerera wese akamwizera hatitawe ku bubi bwe, yamugira uwe. Itwigisha kandi ko impinduka ishoboka, kandi ko itangirira mu mutima wacu, ariko igaherekezwa n'ibikorwa dukora. Itwigisha kandi ko tugomba gushaka Yesu n'umutima wacu wose, nubwo twahura n'imbogamizi nk'uko n'uyu mugabo Zakayo yahuye n'imbogamizi z'ubugufi bwe kandi hari abantu benshi. Rero uyu munsi Yesu aracyahamagara nk'uko yahamagaye Zakayo. Ikibazo ni iki: ese uzitaba? Ese uzemera guhinduka no gutangira ubuzima bushya? Rero iyi nkuru ya Zakayo iboneka muri Bibiliya mu gitabo cya Luka, ibice 19, guhera ku murongo waho wa mbere kugeza ku murongo wa 10. Ibyiza nawe wayisomera kugira ngo. Irusheho kuguhindura kurushaho, cyangwa se na Mwuka Wera guhishurira ibindi byinshi wenda atabashije kumpishurira. Rwose ubuzima bwacu burusheho guhinduka. Mwakoze cyane gukurikira iyi nkuru. Imana ibahe umugisha. Tuzagaruka ubutaha tubagezaho izindi nkuru. Mukomeze kugubwa neza, turabakunda.